Yometse sasa, buriya imyumvire ni mibi. Yagiye yomekaho udupapuro turiho imana y'Abahinde kujya gukubita, mukubita imana se. Uwo mukobwa arangije agira gutya na gamikofi. हाथ डाल रहा है मुंह। Niko wa mugenga wari muri mu isanduku y'ibikorwa by'urukundo, amafaranga abantu baba batanga, uyu ntabwo ari umujura. पात्र में पैसे डाल रही थी और मैं Igihe twatangaga, ikofi yanjye yancitse igwamo. Madad kareka. Yagira ngo yimvaniremo. Eh? कर रही हूँ मैं। Ni ukuri. तो चेक कर लीजिए। Mugende mwirebere, harimo n'5,000, ni ukuri, by'amarupiya arimo hariya. Eh? Baraje barafungura isanduku, ni umutamenwa. Dore amafaranga muba mwaragiye mutura, ikofi koko irimo, kandi umukobwa ayinazemo nonaha kureba. Umukobwa niwe indangamuntu irimo. पंडित जी, वो मेरे हैं। Aya mafaranga ariko ni ayanjye. Yari ayawe, ariko iyo amaze kugeramo hariya nta muntu ujya ugarura ubwo ubu ni चलो। ay'Imana. जाने दो इनको। Ngaho bareke bagende, bareke bagende. वैसे तुम कर क्या रहे थे? Yewe, wari uri mu biki? ले रहा था अपना। Nkagira ngo ntware amafaranga yawe. काम नहीं कर रहे। नहीं। Imana yatwaye amafaranga yanjye, natanze amafaranga yanjye, ariko ntabwo yigeze inkorera icyo nayisabye. Mbese ni nka kwa kundi ushobora guhamagara ntibadeliveringe ibyo ukishyura ibintu ariko ntiwubibone. Natanze ayanjye kugira ngo Imana ikore akazi, ntiyagakora ageze aha. पहले तुमने वहां से कुछ पैसे निकाले, फिर कुछ पैसे वापस। None ko nabonye hari amafaranga mwasubijemo? बस दूसरा deposit. Yewe, navanyemo ayo nari naratuye hariya, nayasubijemo. तुम बहुत सारे तावीज, माला वगैरह पहनते थे ना? रिजेक्ट कर दिया, अब नहीं पहनेगा। फिर स्टिकर्स क्यों लगाए हैं? None ibyo ni biki wiyometse? Self defence. Ah, ibi ngibi ni self defense. दीवार पर भगवान का फोटो लगाते हैं ना, ताकि कौन बूटे नहीं, हम यहाँ लगा। Urabizi, abantu bafata ngo iyo amashusho y'Imana bakayomeka ku rukuta ngo kugira ngo hatazagira umuntu uhihagarika. Ati nanjye rero kugira ngo batankubita ku matama, nomekaho udushusho tw'Imana. Umukobwa yararebye arumirwa, akumvise ako kantu atari ubwenge. कहाँ है तू? Mitu, uri hehera? घर जाने के पैसे नहीं है मेरे पास। Yewe, amafaranga yanjye yose nabuze uko ngera mu rugo, barayatwaye. Ngwino untware. मैं वो जो बड़ा वाला मंदिर है ना, उसके Ndi ahantu bita Mudurika, hafi hanze y'urusengero rwose. Imana ishimwe. Banguka. Arangije. रख लीजिए। Ngakira. नहीं। टैक्सी के लिए, घर जाए खातिर। Tega utahe nimba amafaranga yawe bayatwaye. Iyo umuntu ananiwe kujya mu rugo, को अच्छा फीलिंग नहीं होता। birambabaza iyo umuntu ananiwe gutaha. सुनिए। Yewe, umva. मेरे पास। Nayo mfite. नहीं, मैं ये नहीं ले सकती। Aya niyo mfite yonyine. Rega ntabwo nakwemera amafaranga yawe. जाना होगा ना? Ntabwo ari ngombwa rwose. Wese urataha ute ko ariyo wari ufite yonyine? Wowe urataha ute? Sore yararebye. से हम Yewe, नहीं पहुंच पाएगा। amafaranga siyo yangeze iwacu. कहाँ रहते हो? Ese ubundi ubaye iwabo? Ngere wumve, uyu mugabo byatangiye aza mu cyogajuru batwara umudari we. Wanyu ni hehe? वैसे तो हम उग्रसेन की बावड़ी में रहता हूँ। Ati ni hahandi mu bizu byangiritse ku ma escalier, niho nagendaga nkarara. Ati ariko yari mu gihe cy'imvura. कब मैं चेकिंग कर लेता हूँ। Ndagenda nyine nkinjira, ni ugucekinga iyi. Mbese aragenda akinjira mu buroko, akicumbikira, akaryama. As in Muri kasho. कब? हाँ, यहाँ दिल्ली में। Kasho ya polisi, hey! घूमता रहता हूँ। Hariya muri 122 mu mujyi niho ngenda. Jesse. Muri 19. आइए, हम समझा। Ukagenda ukinjiramo nka hoteli. Ngwino njye kukwereka niba upinze. Genda nkirarira muri gereza, ariko nanone ngo iyo imvura itari kugwa aragenda akarara mu matongo hakurya iyo. Bereka ukuntu njya gucumbika muri gereza, buretse urebe. Ntabwo njye nshobora kubura ahantu ndara. Kumbe hakurya iriya do ku rukuta handitseho: "Birabujijwe kwihagarika aha ngaha, uzafatwa." Yewe afande we arahamagara. Arangije umukobwa ararebye arumirwa, arangije ajya ku rukuta. Umugingo afande yagize umujinya, ari w'icyapa: "Birabujijwe kwihagarika hano." Afande yararebye umuginga, wa muginga, reka nze muhe ikigwa. Afande n'umujinya avaye: "Wa muginga we, nigute tugenda ukihagarika ku karubanda mu mujyi rwagati, kandi twariyemeje kugira isuku mu mujyi?" Ni muri New Delhi. Jagu, urabe urabe, banjyanye muri hoteli wangu. पीछे करना है। Ya, kurikira, kurikira iriya modoka, kurikira iriya modoka. Ese kubera iki? Hariya hariho amakuru, hariho amakuru. Umukobwa yarebye umusore arumirwa. Ni kuri yajya gucumbika muri gereza, feri ya mbere ni muri kasho. ओ, तेरा post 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 post. Zana ikofi, zana ikofi, nkeneye cash, nkeneye cash. Neetu, ये ले। Thanks. Yinjira muri gereza, ni muri sitasiyo ya polisi. Umusore agira gutya akanga kariya ko kwihagarika, ntabwo bakwirirwa bajya kure ngo barajya kugukatira. Reka reka, uraramo nka kabiri bakakurekura. Umusore ntajya yirushye. वो। अंदर जाना है lockup. Yewe, ndagira ngo ninjire hariya muri kasho kubera उस आदमी से मिलना है। Madam, ये आपको Ndashaka guhura n'uriya musore. देती है कि अंदर गए, Hano ntabwo ari mu iduka गुफ्तगू की और निकल गए। Umuntu yinjira agasohoka n'igihe ashakiye ngo agiye kuganira n'inshuti. Iyi ni gereza, hajyamo abanyabyaha gusa. समझी? हाँ। Aha ngaha kira ka ruswa. Madam, रिश्वत देना मना Ngo है। umupolisi, ruswa इसलिए तो दे ni icyaha nyine. Nkoze icyaha, mfunga. करिए ना, please. Ndabinginze nimumfunge, nakoze icyaha. Ruswa arangije, amaze kuyirya, ngaho ugenda tugufunge nimba wumva ukoze icyaha. Ruswa avane ni aha. तुम्हारी story जानना चाहती हूँ। Nkeneye inkuru yawe. बताओगे? Ahasigaye nyikwirakwiza. Ese mbwira, uraza kwemera kumbwira usangiza inkuru yawe? मैं TV reporter हूँ। Njyewe ubundi nkora kuri televiziyo, ndi umunyamakuru, niko kazi. Ukaba ukeneye inkuru yanjye. Uno musore akomoka ku wundi mubumbe, mwarabibonye. पूछो। Sawa. John कुछ पूछे। Ngaho tangira, utangira ubaze, baza ibibazo byose ushaka, ndagenda ngusubiza, nta kibazo ko mpari se. तो नाम क्या था? Mbere na mbere, izina. नाम नहीं है कुछ हमारा। Ubundi nta zina ngira. कि जाने का है सब पीके। Ariko abantu benshi banyita Kazizi. क्या? Ukora iki? Astronaut है। Astronaut, cyangwa se ba bantu bagenda baguruka mu kirere mu byogajuru, ubundi njye nibyo nkora. Astronaut? Hmm. यानी वो जो मून पे जाते हैं? Ba bandi bagenda bakagera ku kwezi. होते लुल place है। Nigeze no kuhagera rimwe, ariko biba birenze. अच्छा। Ku kwezi. तो Koko. हमारा फेवरेट planet कौन सा है? हमारा अपन पहले। None se umubumbe ukunda mu mibumbe yose, nimba waratembereye ikirere koko, ni uwuhe umubumbe wacu? उसके अलावा। Oya, apana isi ivuyemo, ntabwo mvuga isi. हम बोला हमारा अपन planet. Isi ni akavuyo, ndavuga umubumbe wanjye w'iwacu. Ati isi ntabwo ari nziza, ni akajagari, nagatsindwa n'Imana, ntabwo iri mu mibumbe nkunda. W'iwacu, gira hino urebe. तब वहाँ ऊपर। Ugaragara hakurya iriya mu kirere, iyo bwije uba ugaragara. क्या हुआ उड़न, जब पता चला कि एक तो और Ati twarishimye cyane, tumera nk'abatunguwe tumaze kubona isi ituyeho abantu basa natwe, tubonye umubumbe w'iwanyu. Research कर रहे हैं। Ubwo rero ni uko naje noherejwe aha ngaha muri misiyo y'ibanga. Remote control छीन लिया ससुर। Ati ariko ngeze inaha, telekomande yanjye barayibye, ntayifite. नहीं बोल सकता। Ntabwo ubu ngubu nshobora gukominikana n'abandi bantu b'iwacu, kandi ndamutse n'aboherereje signal ntabwo bazagaruka ngo bantware. Bazakeka ko nyine naguye ku mubumbe mubi nyine, ngahita mpfa, bakanyica nk'inuma. Uno mubumbe uriho abagome, ntabwo bazagaruka keretse mbonye umudari nkabahamagara. सुनिए। Fande. ये दरवाजा खोलिए, मुझे घर। Ndabinginze, ndashaka gutaha, mureke nsohoka. घर जाएगा ना। Mva rwose rero mabuja, ntabwo umuntu wakoze icyaha ari we uvuga ngo bamureke atahe. Decide करते हैं। Abapolisi nibo babwira umuntu ngo atahe. नहीं हूँ। Ntabwo ndi umujura. यही बोलते हैं। Abajura bose niko bavuga ngo ntibiba. बुलाइए। None Pande yari he? हैं। Pande ntawe. Pandey ji. Pande wowe kabyara wambabariye, yamuhaye ruswa ngo amufunge. We ceceka, funga umunwa. None ko uriya umuntu ajya muri gereza yikiniraga kwa miragaherayo burundu? No yaje ahangaha atanga ruswa baramufunga, uwamufunze ntawe. Hari n'umuntu bambwiye ngo yaragiye yugama kuri gereza, ngo umusekirite aramubwira ati: "Ariko ubundi wakwinjiye ukareka kunyagirirwa hanze." Arangije shift birarangiye, agize atya ati: "Imvura irahise, mureke ntahe." Baramuseka cyane, ati: "Kuva ryari?" Ubu ngubwo ngo baje kumumanura uzi kugira ngo atahe. Nzabibabwiye. तुम्हारी N'ubu aracyari. भाषा भोजपुरी है? अरे, हमरे गोली पे तो। Ese ubundi ku mubumbe wanyu igihinde nicyo mukoresha, ko numva ikivuga udategwa? Ku mubumbe wacu nta rurimi tugira. कोनो कंफ्यूजन ही नहीं। Twebwe nyine dusoma mu bitekerezo, nta bintu byo kuvanga ngo umuntu avuge ibintu abeshya. Usoma mu bitekerezo by'umuntu ugahita umumenya. Cya umukobwa yarababaye, abona ni igicucu gusa, kereka kumubwira ku wundi mubumbe. Yari azi ko ari umuntu wamukorera inkuru, abonye ari nk'umusazi ahubwo. एक एक शब्द के चार चार मतलब। Ati ariko hano mu rurimi rw'iwanyu, ati ijambo rimwe byonyine ry'amagambo abiri rishobora gusobanura ibintu byinshi bitandukanye. बोलो, अच्छा है। Ati iyo umuntu azunguje umutwe yemera, aravuga ngo Oh." ठीक ठाक है, very good. Yashaka kuvuga ngo ibintu ni byiza cyane, akavuga ati: "Oh." तो मतलब साख में है। Iyo umuntu akanuye amaso, अच्छा। biba bivuze ko atunguwe, akavuga ati: "Oh." Atunguwe nabwo aravuga ati: "Oh." फिर गुस्सा आता है तो आवाज लो। Iyo umuntu arakaye agasakuza: "Oh." बढ़िया है, अच्छा। Hey! और जब सोचते हैं तो लंबा वाला अच्छा अच्छा। Ntabwo ngo waba ufite ibitekerezo byakujyanye ukavuga uti: "Oh." Resa. Arimo aramusobanurira ukuntu ijambo "oh". Rya O na H gusa, inyuguti ebyiri rishobora gusobanura ibintu byinshi. पर भी ध्यान देना पड़ता है तब। Ati rero buriya kugira ngo umenye neza ubundi ikintu umuntu ashatse kuvuga, ugomba kureba uburyo akivuzemo, atari ku bundi ijambo rimwe rishobora gusobanura ibintu byinshi. बहुत है, कंफ्यूजन है, पूरा 6 घंटा लगा। Kugira ngo menye ururimi byarangoye. Igihinde kugira ngo nyimenye byansabye amasaha 6 kugira ngo menye ururimi rwanyu, urwo rurimi rwose mu masaha 6. हाथ पकड़ने नहीं देता था। Oya, icyo nkora njyewe Very lady. ni ukundeka ngakora mu biganza byawe, साथ उनका हाथ ahasigaye nyine nkitiza ibintu byose uzi, ururimi nkarutwara, ibyo uzi byose bikanjyamo. फेंके जा रहे हो। Hey! उछालने की भी कोई लिमिट होती है। तुम्हारा हाथ क्या कोई Noneho amaboko yawe ni nk'umugozi wa USB. फिर मैं फाइल्स ट्रांसफर कर लेगा, हाँ? और तुम्हारे कपड़े? Ni USB ku buryo mbese ibintu byose umuntu azi bihita binyura mu mugozi bikagenda, sibyo ya? बोले, Ubundi ku mubumbe wacu पहनता ही नहीं है। nta muntu ujya wambara imyenda, tugenda twambaye ubusa. गया तो शुरू शुरू में हमका फीलिंग हुआ। Njyewe nyigere nta byaranshanze. बोले, यहाँ के लोगन की Nkagira ngo ahubwo mugira impu zitandukanye. दोनों की चमड़ी चमकीली। Uwa mbere nkagira gutya nkabona uruhu rwe rurarabagirana, undi nkabona uruhu rwe ni umukara. Ntabwo yari azi imyenda iwabo, bambara ubusa. Ati abandi nkabona चमड़ी रंगीली तो कौनों की सफेद। uruhu rwabo ni amawayi.